Nongeye kubashimira mwe munkurikirana ku mbaraga z'ibimera. Imana ibahe umugisha, ibagirire neza. Njye wumva kuri mikoro nitwa Beya. Turashima Imana ko turi bazima. Maze igihe ntabagezaho icyo niyemeje, ariko ni ku mpamvu zitanturutseho rwose. Ndabasaba imbabazi, munyihanganire. Mwe mukomeje kunyandikira ati: "Mbese wararwaye, wagiye?" Oya, ntabwo narwaye, kuko njye iyo ndwaye nzi aho nerekeza. Hari umwango ngenda ngafungura, nuko narangiza nyine nkakora igikwiye, nkirukana dayimoni muri njyewe. Ndabashimiye cyane rero. Uyu munsi wa none ngiye kwicarana ku gatebe n'abantu bagira high pressure, abantu bagira high pressure, abantu bagira ikibazo cy'umuvuduko. Ikibazo cy'umuvuduko muri iki gihe giteje abantu intambara, ariko iyi mivuduko abakera wenda batubwire niba byarabagaho. Nkeka ko byari nka 2%, ariko ubu ngubu uba usanga abantu bagenda mu muhanda nibuze 7% barwaye umuvuduko. Umuvuduko wabaye umuvuduko. Ese biraterwa n'iki? Ngiyo nitegereje ngasesengura, mbona biterwa n'ibi bintu turya by'ama hybride, ibintu cyane by'ibituburano, ibintu bihingishije amafumbire mvaruganda. Rwose ariho aratera ibibazo, biratera ibibazo rwose. Ibintu twasohoye mu bihe nyine bibi, ariko wowe wahuye n'izo ngaruka zo kurya ibintu by'ama hybride, ibintu bivuye mu mafumbire menshi atandukanye, uyu munsi wa none ndicarana nawe. Wowe ufite umuvuduko wakurenze, umutima ukubitira mu mutwe, wowe wiyumva nabi, ndetse wanamaze no kuwusuzumisha bakakubwira ko ari umuvuduko, ukaba waratangijwe imiti, ntabwo nkubujije ngo iyo miti ureke kuyirya, uyirye, ariko nanjye ikintu ngiye kukubwira ugikore. Ni ikintu cyoroshye kandi tubana nacyo buri munsi, umunsi ku wundi. Ni ikintu cyoroshye, cyoroshye, cyoroshye. Narababwiye ngo iyo icyago cyateye kikica abantu, kikamara abantu, Imana nayo iba yiteguye gutanga akantu koroshye gakiza icyago. Kambaho urugero: hari abantu rwose bazi icyorezo kigeze gutera cyitwa kimari cyangwa korera. Buriya ngo iyo ibyorezo byaje, iyo icyorezo kikaza kikibasira abantu, kikica abantu, kikica abandi, kikongera kikica abantu, kikica abandi, hari akatsi kamera ahantu hose hashoboka, no mu butayu karamera, kitwa bambuwa. Hari abakita bambuwa, izina rya nyaryo ni bambuwa mu Kinyarwanda. Ibyo twita Ikinyarwanda ni bambuwa, abandi bakakita abagore beza. Rero kariya katsi kagenewe kurwanya ibyorezo ibyo ari byo byose. Hari igihe hatera nk'icyorezo cy'amaso, koresha bambuwa. Urugero nk'igihe bavuga ngo hateye amaso y'amarundi, umuntu wese wabaga yarwaye agakaraga utwo twatsi akadushyira ku maso yahitaga akira. Hari igihe hateye icyorezo cya korera, nuko ni bambuwa, ni bambuwa, abantu bose bafataga bambuwa. Rero kariya katsi Imana gatanzemo ubushobozi bwo kurwanya ibyorezo. Mwabyumva mutabyumva, ariko ni uko bimeze. None rero iki gisa n'icyorezo cyitwa high pressure cyangwa se umuvuduko, nacyo Imana yatanze ibintu byoroshye kandi byoroheye buri umwe wese kubibona. Ndazi nka 50% by'abaturarwanda mufite kayote ku ngo zanyu, mufite uruboga bita kayote ku ngo zanyu. Ruriya ruboga kurutera ntacyo bisaba, warutera mu kadeyi rukera rugasizora, warutera ku ibuye rurera. Waruseseka mu ntusi rurera. Uragenda ugaca ibibabi 5 bya kayote, ukabiterera mu mazi abirinduye angana na litiro 1, ayo mazi ukayanywa. Urayanywa, ukongera ukayanywa kugeza pressure ivuye ku kigero yari iriho igarutse kuri tension zéro, kugeza ikurandutsemo. Urayanywa, ariko noneho ikiza kibi, ntabwo ushobora kuyanywa ukwezi kumwe iyo pressure itaragenda. Urayanywa hagati y'ibyumweru 2 na 3, iyo pressure iba yamaze kwibwiriza, iba yamaze kugushiramo. Niba mushaka kumpinyuza, CHK basigaye bandikira abantu ngo mugende murye za kayote, ngo murye amakayote. Abantu bafite ibi bibazo n'ibi n'ibi, mugende mufate imboga bita kayote. Hari abagenda bakarya turiya duhaza twa kayote, ariko na biriya bibabi biraribwa, ndetse ni n'utuboga twiza. Iyo udufashe ukadusoroma, ugasoroma twa tuntu tworoshye, utubabi tworoshye, ukagereka hejuru y'ibishyimbo, abo turi mu kigero kimwe barabizi, ubu tuboga turyoshye ukatugereka, warangiza wenda abantu bakunda amavuta ukadukaranga nyuma, ntabwo watuvaho. Hari abandi rero bafata utwo tubabi, bakafata nk'akadodo, bakadupfundika, bagenda badupfundika, bagenda badupfundika, barangiza baba batetse inyama bakatunaga mu nyama. Mu kuturya rero wadutekesheje umufa w'inyama, mbega utuboga tuba turyoshye! Rero umuntu ufite pressure ni uko nguko abigenza: afata amababi 5, yarangiza akayasukura neza, yamara kuyasukura neza akayanaga mu mazi ari kubira, hanyuma agateruraho, yamara guteruraho agashyira mu icupa cyangwa se mu kirahure ajya anywesha amazi, akaguma asomaho, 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 tension iba normal. Muzabikore kandi muzambwira. Imana ibahe umugisha rero, murakoze. Mukomeze kumbwira ibyo mbabwira, kuko ngiye mfite byinshi. Muzambaze mbabwira n'umuti uvura amavunja cyangwa wirukana imbaragasa mu nzu ku bantu bazigira.